Mwese ashimwe, nongeye kubasuhuza bana b'Imana, nshuti z'umusaraba, ubuntu, amahoro, ibyishimo biva mu gitambo cy'i Kaluvari, kumenya Yesu ukubaho kwacu ngo bibane namwe. Mbahaye ikaze muri gahunda z'ibyigisho by'umwihariko mu gitabo cy'Intambara ikomeye. Nshimye cyane ukuntu mubana natwe ku buryo bugaragara. Muhumure inyungu nyinshi cyane muzazivana mu gukurikira ibyigisho, kuko mpamya ko harimo ubuzima, harimo imbaraga, harimo kubaho. Ijambo ry'Imana mu gihe cya Samweli umuhanuzi ngo ryari ingume, mpamya ko nubwo ariko bigiye kongera kugenda. Reka nshimire mwe gufata umwanya mugakurikira ibyigisho aho muba muri, mu miryango, ku mugoroba, mu gitondo, mubyutse, cyangwa mu kazi ku manywa. Njye numva benshi barimo babicuranga, ni ukuri Imana ijye ibaha umugisha muhitamo neza. Tuje rero mu ntambara ikomeye gusubukura icyiciro cya gatatu. Tugiye kucyubanamo n'abavandimwe Nihana bayo Janvier ndetse na mushiki wacu Françoise Mutuyimana. Ku buhanga bw'amajwi hari Paul nk'uko bisanzwe, nanjye tugiye kukibanamo Daniel Tuyishime. Reka sabe Françoise adushyira imbere y'Imana dutangira iki cyigisho. Tusenge. Mana yacu iri mu ijuru, tujye kukushima kuri aka kanya kuri uyu mwanya waduhaye Mana. Benshi bawushakaga Mana, abandi bari mu bitaro nta mwanya bafite wo kuza imbere, ariko twebwe waduhaye umwanya, ntabwo turi beza cyangwa ntabwo dukeneye, ariko ni ukubona ubwawe. Turagusabye Imana, tugiye kwiga icyigisho cyawe, turagusabye kugira ngo tubane natwe, udusobanurire ibintu byose birimo, n'ababasha kumva Imana babashe kugushima. Izina rya Yesu, amen. Amen. Murakoze. Ni amahirwe akomeye nk'uko nari mbibabwiye kuba turi aha ngaha, kuko hari abandi bifuza kuba aha ngaha nk'uko usenze bivuze badahari uyu munsi. Bamwe tuvugana bari mu magereza barafunze mu bintu batari bateganyije, abandi bari mu bitaro mu bintu batigeze bateganya, kuko nta muntu uteganya kurwara, nta muntu uteganya gufungwa, nta muntu uteganya gupfa. Ni ibintu biza cyane bikora bije bikwituyeho. Reka rero kuko tubonetse muri uyu mwanya dushima Imana. Nawe ubonetse muri uyu mwanya wo kumva kino cyigisho, ukaba ugifunga ukacyumva, ni ukuri ibyo wabishimira Imana. Kuko hari ibintu byinshi cyane tuba turimo. Turi mu cyiciro cya gatatu kivuga ngo intangiriro yo kugoma. Abafite igitabo cy'Intambara ikomeye niyo titire, hari igitabo cya mbere Intandaro yo kugoma. Hari abafite ibindi bitabo byasohotse nyuma, harimo ngo igihe cy'umwijima mu byamwuka, Intandaro yo kugoma, igihe cy'umwijima mu byamwuka, cyangwa igihe cy'ubuhakanyi. Mubyibuke ko iki cyigisho tugitangiye tuvuye ku cyiciro cya kabiri cyavugaga ngo akarengane ko mu binyejana bya mbere. Twabonye ingorane itorero ryahuye naryo, abantu bakicwa, ariko ntibirikange rigakomeza gukura mu byamwuka, abakurikira umuremyi bagakomeza kwiyongera. Twabonye n'uburyo ki umwuzukuru wa Kayisari Konstantino yaje guhindura porogaramu yakoreshaga yo kwica abantu, azamura ikinyoma abwira abantu ko nawe ko yaba umukirisitu, yinjira mu itorero ry'intumwa, aho yasabye abantu ngo ku bukirisitu bwabo, ku mahame y'ibyo bemera bagabanyeho bikeya, nawe ku mahanga ku mihango y'ipagani agiye kugabanyaho bikeya, noneho ibyo bikeya bigiye bisigaye babihuriza hamwe. Ubupagani n'ubukristo burahura bukora ikintu kimwe, ariko twabonye cyabyaye itorero bita katoliki uyu munsi, itorero bita confusion cyangwa confusion de mélange, nuko nguko byitwa confusion de mélange. So ibi byaje gutuma kugeza uyu munsi itorero katolike, iyo ubajije ngo ryaturutse he, bakubwira ko ari Yesu warishinze. Bakakubwira ko ni itorero ryose ku ntumwa n'abahanuzi, kuko mu mateka ntuzabura undi muntu warishinze itorero. Iyo bagiye kuvuga bakubwira ngo papa wa mbere twagize ni Petero. Petero iyo bavuga ni wa wundi Petero mu ntumwa za Yesu. Mwibuke ko Petero mu itorero ry'intumwa yari umukuru w'itorero. Ni umwe Yesu yavuze ngo kandi kuri urwo rutare niho nzashinga itorero ryanjye. Rero iyo bavuga ibindi bakamwita ko ari papa, nta kinyoma bakoze, kuko uyu Petero niwe wari uyoboye itorero rya mbere ry'intumwa. Mwibuke ko nta rindi torero batika bashinze, ahubwo iri torero baryinjiyemo bafata ikinyoma bakinjizamo, aho kugira ngo bashingire ni ku ruhande,
ya itoro bararihindura sinzi nta flashism yabaye rero tuzabira cyuma twigitwe kwegera imbere tuzabona none isaba divatiso bavuye hehe baturutse hehe niba tubonye ko katolika ari itoro Yesu yashinze ari rya Yesu yashinze ryaje gukorerwa ryaje gupeka ryaje kuvangirwa bimeze gute bo baturutse abadivatisi amatorero umunsi atikicwa muri Amerika yavuye hehe iki cyigisho nubwo muzaya amagambo ntabwo tugitangiye ubu ngubu ahubwo tuje ku gice cyacu cya kabiri pati tu kubera yuko twari twakibonye ndetse twagarukiye hano amagambo yabonekaga muri Bibiliya yatubwiraga ngo nubwo abakatolika bavuga ko hakwiye impinduka hakwiye kugira riniyu hakwiye kugira ibintu biba improvement ariko dufite isomo mu gitabo cya Yuda igice ni icyambere ko gice kimwe umurongo wa gatatu niho twasubira bango bakundwa ibyo nagiraga umwete wo kubandikira iby'agakiza dusangiye niyumvishe ko maswe no kubahugura ndasubiramo bakundwa ubwo nagiraga umwete wo kubandikira iby'agakiza dusangiye niyumvise ko maswe no kubahugura kugira ngo mushishikare kurwanira ibyo kwizera abera bahawe rimwe bakazageza iteka ryose Pahuro yavuze amagambo akomeye igihe nabahuguraga nifuza ko mushishikarira ibyo ibyera ibyo kwizerwa amasezerano y'Imana ngo abera bahawe rimwe gusa kugeza ryari iteka ryose mu by'Imana muntu ababwira nta improvement ibamo ngo tujyane n'igihe iri jambo ry'Imana Imana riduhaye rimwe ngo rizayobora umuntu kuva avutse kugeza mu bwami bw'ijuru ririmo igihe tugezemo ririmo icyo twavuyemo ririmo n'icyo tujyamo there is no improvement no fashion niyo mpamvu igihe uzo umuntu akubwiye ngo dukwe murakureba igihe turimo nakunze mu Kristo ndetse na mwizerwa igihe bahuraga n'abantu babwira amagambo yo kubaca intege ngo yari amagambo rwose umuntu wese yakumva kumva amagambo y'ukuri ariko ngo siko Bibiliya yavugaga ngo ko mutubwiye iby'abantu gusa Imana yo yavuze ngo uce nabahuguraga ngo mushishikarire iby'abera bahaye kwizera ibyo kwizerwa bahawe ishuri rimwe gusa ngo iteka ryo iteka ryose nanone ndakibabwira Satani yari azi neza yuko ibyanzwe byera bishoboza abantu kumenya neza ubuhendanyi bwe no guhangana n'imbaraga ze bashikamye ndetse iryo jambo ry'Imana niryo umukiza watuye isi yatsindishije ibitero yamugabyeho buri gitero yamugabagaho Kristo yakingaga ingabo y'ukuri guhoraho akamubwira ati biranditswe ngo ibyo umwanzi yamusabaga gukora byose yabitsindishaga ubwenge n'ubushobozi n'ijambo ry'Imana Satani azi neza ko iki jambo ry'Imana ryamukoreye azi neza ko ashobora kuburana na ryo biranditswe ngo n'uyu munsi azi ko byanditswe ngo none uyu munsi kuko azi ko abantu yatsindiwe cyane yamaze gufata ibyanditswe byera yamaze kubihisha abantu ntabwo ari bakimfitiye umwanya azi neza ko ariho ruzingiye azi neza ko umuntu uhirahiye gufata Bibiliya ego azabona agakiza azi neza ko azamutsinda azi neza ko azabona igisubizo uyu munsi abantu bamaze kubibika bari kuri internet bahuza n'ubuzima iyo mbitekereje ngira isoni Janvier iyo mbitekereje ngira isoni uyu ni umutsima w'ubugingo cyane niba ari umutsima w'ubugingo kubaho nuko tuba twariye pe kandi tugomba kurya umutsima igihe wamaze kubikwa tukayakora ubundi bushakashatsi tugiye kurya gute kurya umutsima w'ubugingo hari ikintu njya nkunda kuvuga hari igihe kigira tukumva tufite inzara z'iby'umubiri ariko ugacika imbaraga zikarangira cya gihe uwo nta kabara ufite ushaka gukora ikintu kikanga kubera gushonje ariko noneho reba spirit cyangwa se igice cy'imbere kitagaragara nacyo uburyo kiba kimeze cyabaye utariye ni umutsima w'ubugingo Satani arazi ko ngo umuntu wese ijambo ry'Imana uzaryisunga akarigira inshuti akaribonera umwanya byibuze buri saha imwe mu munsi azatsinda ibitero niyo mpamvu n'ubundi muri iki gitabo baravuze ngo umuntu uhirahiye gufata ijambo ry'Imana akarisoma Satani amugaho igitero gikomeye cyane cy'abadayimoni be
ngira ngo bizaba umugisha kwavuje ni mu gatangira isabato bizaba umugisha ku mwana w'Imana wese uzategura gahunda byibuze isaha imwe mu munsi yo kwiga ijambo ry'Imana abyutse cyangwa rya me akavuga ngo iyi saha kazi karahagaze mu rwiherero rwanjye niba ari mu cyumba niba ari mu kikoni niba naho nkore ako kazi nzayamukaga kazi mbana n'Imana bizamubera umugisha kugira ngo Satani akomeze ategeke abantu kandi ahe ububasha umupapa wihaye ubutegetsi yagombaga kubabuza gusobanukirwa ibyanditswe byera Bibiliya yerekana ikuzo ry'Imana kandi irereka abantu bapfa umwanya barimo nicyo gituma umwanzi yagombaga gupfukirana ukuri kwayo kuziranenge akanagukuraho ubwo buryo nibwo itorero katolika ry'i Roma ryakurikije hashize imyaka magana menshi gukwirakwiza Bibiliya bibujijwe abantu babujijwe kuyisoma cyangwa kuyitunga mu ngo zabo maze abapadiri n'abepiskopi badakurikiza amahame mazima bakajya basobanura inyigisho zayo bagambiriye gukwishakira ibinyoma bya gushyigikira ibinyoma byabo ngo kuko abatuye isi hafi ya bose bageze aho bemera ko papa ari umusimbura w'Imana kuri iyi si n'ufite ububasha bwo gutegeka itorero na leta hano ndi gusoma bino bintu cye tuganira ibintu twenda tunabyumve neza bamenye yuko ijambo ry'Imana rimo kuri kose babujije abantu kuri so kuri somo abagorozi bamaze kuvuka ubwo ndirukaso te twagira bamaze kuza gusoma ijambo ry'Imana ukuri buragupfukirana mu gihe cy'abagorozi bashishikariza abantu kugutunga noneho Bibiliya itanga uburyo ki abantu bose barayibona ubu rayifite François rayifite ndayifite na Paul rayifite ibi byanyibukije mu gihe cy'ubukoloni muri Afurika mu gihe cy'ubukoloni muri Afurika kugira ngo arekane isobanuro cyo kintu kugira ngo bize kubihuza Abongereza baje guhaguruka ati ntibikwiye ko mukoloniza abantu ni ibiremwa nkamwe mwibakoloniza ubukoloni buhagarara havuyeho ubukoloni bwagaragaraga igihe Abongereza bagira ijambo hatangiye ikintu bitaga ngo neocolonialism ubukoloni ndakundi gushyake butari kwitezwa nubwo ijambo ry'Imana ryavuye rifite uburenganzira bwo gusomwa n'ubundi njye nagwa ko ariho niyo yo kuvana ijambo ry'Imana hari ubundi buryo bushaje kandi bukoranye ubwenge bushaje bukoranye ubwenge system nshaje itabuza abantu kugura Bibiliya ariko iwawe sawa abazungu bavanye ngo mwikoreza abantu mubikoreza imitwaro mwikoroniza abantu mugira ikindi kintu bazana system nshya nabo bakana bibi bati question ni ukoranize bahinga ibyo batarya barya ibyo badahinga ikibazo uyu munsi bazanye ubupapa cyangwa imbaraga y'umwanzi yamaze kuzana ikindi kintu kigomba kudufata umwanya kwa ijambo ry'Imana hari abantu bagira ngo ibintu ni ibintu bizima ibitelefoni ubu ni ibintu bizima hari abantu bagira ngo aya mapurazima ari mu nzu yacu amateleviziyo ni ibintu bizima hari abantu bagira ngo izi modoka dufite twa tugenda bakwicaye ni ibintu bizima hari abantu bagira ngo imikino igiye itandukanye iri ku isi ni ibintu bizima ntagenda kimwe ajya kuri internet ngo yo gusanga ikintu uwo munsi ikintu cyahateguwe kandi kigomba gufata abantu umwanya satana azo bwe none biriya muzitunge murebe ikindi kintu abantu bahugiramo ijambo ry'Imana baribike kure baritinye kuko igihe bari hanyu umwanya ari kintu bari bavuga ngo uritunge nka baringa ibiriraho ibiriraho ariko baze ngo ijambo ry'Imana ugenda urihanagure akavumite ngiye reka wende kugo kuri soma si byawe reka mbaka ngato ya mukarebe dukora ikigisho aya magambo ni amagambo y'Imana umuntu ashobora kumva usinya kutajya mu ijuru no muri isi akabona amahoro kuko mu bisho dukora tubuza abantu kwiba tubuza gusambana tubuza abantu gukora ibyaha bishobora gutuma bajya mu kaga mu yandi magambo ibi byigisho bishobora gutanga umutekano ku isano bakagira amagara mazima genda noneho urebe abantu bari kubikurikira bangaye urebe umuntu bari kubikurikira noneho ugenda urebe abakoze filime irimo kurasana kwicana bakabaga umugore bakabona umuntu bamutemye baramutemye ku buryo bugaragara aho n'umuntu yirebye ashobora kuba adasinzeye kwemera abonye mu bibi ugenda urebe abantu bayikurikiye ukuntu bangana kuri internet
urebe abari gukurikira ijambo ry'Imana wenda wakurira kuri icano yacu ko wenda icano yacu ntago turi birangirire turi abantu baciye gufi cyane bibyondo ugende urebe na kuzina zitamuse za muri Imana urebe abantu kuri ijambo ry'Imana n'abantu bari gukurikira ibyaduka amakomende kuvuka buri munsi amakomende umukobwa akicara yamba busa ugasanga abantu 1000 bagiye kureba kunamba busa barangiza bagira amakomende turi mwiza wahatwitse ariko ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana rishobora kubatura umuntu rikamuvana mu bata bw'icyaha rikamugira umuntu hari ukuntu narutunyaga muri posting asinzi niyo kitwibuka yo posting ukuntu abantu binjira muri telefone arabagaba gasoka amarimbwa nyaga mbono muri posting ukabona abantu barimo abantu binjiye muri telefone kuwinjiyemo none binjira arabagaba bona bazima bafite ibitekerezo hagasoka amimbwa n'imbeba n'amahuko Satan azi neza ko ibintu ariko bizagenda azi ko nafata ubwenge bwa Daniel agafata ubwenge bwa François n'ubwa Jean-Bi akabushyira muri televiziyo akareba amakomedi abiri akareba abanyamuziki bari bacuranga byanze bikunze umwami zarangira kugomera Uwiteka bizaza ikintu utarakizi neza dore ijambo ry'Imana ni musango tye ko Imana nibihamya naje shaka kuvuga ibyo ngibyo nta musege uzatambika kandi yo satani atirira dukora ibyo bintu turi duhiye mu ibyo bintu abarimo kubyinira abarimo kubyinira rwose tayaba ngaba ndabafite ntago yishimira umuntu uzana bibiliya ngatangire kuyisoma so ngo warakurwanya kandi tujyana ahantu heshi kandi tujyana ahantu heshi bayu ubona imbaraga gusoma bibiliya mu miryango bigira ugasanga tugiyere n'uturu rugero kamugiye François n'ikwari kwa giwawo wowe nta turageze François arishimye rwose arimo ategura ya ikaze muje neza uzarebe ijambo risotse ngo twige bibiliya umwana wese aho ari mu maso ahita yipfunyarika agatangira ya si ijambo ry'Imana ni rya buri gihe n'iki ntabwo tubanze tuzane uriyo ni Satani ubikora azi neza imbaraga rwimo aduge imbere Satani amaze gukuraho icyo gikoresho Bibiliya gitahura ibinyoma kikabishyira ahagaragara noneho yabonye kika ko gukora ibyo yishakiye byarahanuwe ko ubupapa buzigira inama yo guhindura ibihe n'amategeko ibyo kandi ubupapa ntibwazu yaje kubikora mu gushaka guha abapagani bahindutse abakristo ingurane y'ibigirwamana basengaga ninabwiye ko ubupagani bwagabanyijeho gato gatora ibindi bikazana mu itorero bagombaga rero kubona ahantu bakorera bya bintu bazanye ibyabo niba barasengaga ibigirwa amana bakabizana bagombaga kubona aho babisengera niba barasengaga amazi bagombaga kuyabona mu itorero aho ngaho baje bazanye ibigirwa amana basengaga bityo no kwemera kuba abakristo mu magambo gusa kwabo kugashyirwa kukakirwa buhoro buhoro itorero ryagiye ryinjizwamo gahunda yo kuramya ibishushanyo nibisigazwa by'imibiri yabatunganiye Imana bo mu gihe cya kera hanyuma inama rusange y'itorero yashyizeho iteka rishimangira ubwo buryo bwo kuramya ibishushanyo mu kuzuza icyo gikorwa cy'agahomamunwa itorero ry'i Roma ryahangaye gukuraho itegeko rya kabiri mu mategeko y'Imana ariko itegeko ribuzanya gusenga ibishushanyo maze rya cumi barigabanyamo kabiri kugira ngo umubare w'amategeko akomeza bicumi uwo mutima wo kwemera ko imigenzo ya gipagani ikorwa no mu matorero watumye habaho ukundi gusuzugura ubutware bw'Imana kurushijeho Satani yakoresheje mu kuyobora itorero batari bari Satani yakoresheje mu kuyobora abitorero batari bari yeguriye Imana maze ahindura itegeko rya kane agerageza gukuraho isabato yari yarabayeho kuva kera ariyo munsi w'Imana yahaye umugisha kandi ikaweza maze mu cimbo cyawo agerageza kwerereza umunsi mukuru w'abapagani bizihizaga bawita umunsi ukwiye kubahwa w'izuba ku ikubitiro uwo munsi niwahise uhindurwa mu buryo bugaragara mu myaka 100 nyuma ya Yesu abakristo bose bakomezaga isabato nyakuri
bitaga cyane kukubaha Imana uko bikwiye, kandi kuko bizeraga ko amategeko yayo ajya hinduka bagiraga umwete wo kwitondera ibyo yategetse. Ariko Satani yakoreye mu bakozi be akoresheje uburiganya bukomeye kugira ngo asohoze imigambi ye, kugira ngo abantu barangamire umunsi wo kucyumweru. Uwo munsi wagizwe umunsi wo mukuru wo kwizihiza kuzuka kwa Kristo, bawugiragaho gahunda z'amateraniro, nyamara bakawufata nk'umunsi w'ikiruhuko cy'imyidagaduro, ariko isabato nayo bagakomeza kuyubahiriza nk'umunsi wera. Somye ibintu byinshi cyane. Bibiliya imaze kubikwa, nta kintu kicyosha kurengera abantu. Baratangiye bafasha ba bantu bazanye ubupagane mu itorero ngo aho nabo babwizihiriza. Baraje. Kuko hari ibintu abantu bafite mu mitima yabo. Hari ibigirwamana bari batunze iwabo basengeye ibigirwamana, abantu batubahereza isabato batari baherezo by'ukuri bari bafite ahantu basengera. Noneho ubupagani ubukristo bwavanzwe, none abakristo bo babonye amahirwe barimo kuririmba akaririmba n'ubundi baririmbaga bigakunda. Noneho rero ireka ijambo ry'Imana ryari ryo gukoma, iri jambo ry'Imana turibumbura rirakoma ibintu, rirakoma ibintu, reka turibike. Bisigarane abayobozi babandi bo hejuru nabwo batarisoma uko bikwiriye. Reka tuvuge kino kintu. Ibi ni ibintu bihuye umunsi jambiye cyane. Aho usengera, aho usengera, aho uriya asengera, naho dukurikiye usengera, iki kintu kireze cyane bitewe n'intambwe amadini amaze gutera mu kurwanya Imana. Bamaze kubika ibyanditswe, barimo bakora ikintu kitarwanya imyumvire yabo. Bamaze kubika ubuhanuzi, bamaze kubika umwuka w'abahanuzi, kuko niba usoma urabasenya. Kabikwereke nkunda kubivuga nyine nta kundi ubwo niba hari ibyo byo kuzubara za bizira. Bitewe n'uko birivuga ngo isabato ni iyera, nta wundi munsi wo kuruhuka, kandi tukaba dusenga ku cyumweru, turadivantitse. Isabato itangira izuba rirenze igasoza izuba rirenze, ntihagire undi munsi muyikoraho uwo ari wo wose w'ubugaragu wose mugakora umuntu w'ubugaragu n'ibyanyu byose. Nyamara dufite akazi, turakinga saa mbiri ejo ni ku isabato. Nuza gusoma ibi bintu ukaza kubisoma birakubwira ko ari bibi, birakubera icyaha. Birakubera icyaha mu maso y'abantu, kuko mu maso y'abantu uwo bafite umwanya muto wo kubahiriza isabato. Bemerere uwo mwanya bafite wo gukoresha, niba bafite umwanya wo kubahiriza isabato kuva ku isabato mu gitondo ya saa sita, bemerere uwo nguwo ujya kubasomera uko birivuga. Kuko nujya kubarambura ko isaha itangira izuba rirenze, ikagira izuba rirenze, abo bantu ni ugukabya. Uzagaburira iki abana, uzarya iki? Namwe aho ngaho ni ugukabya, ni ugukabya. Imana ireba mu mutima. Imana ati, Bibiliya ati, ibyo kurya rero nabiguteranya imiryango bigatuma mushwana, byaba byiza ko mutarya inyama. Noneho mu migani ho narayisomye ejo bundi, mu migani baravuze ngo ntimukajye, reka nsomere isomo muryumve neza, imiryango yenda byumvikane, reka nsomere muryumve neza imigani 23. Ariko kuko kubera ko Bibiliya ivuga gutyo, mwe muyibitse itaza kudukoraho idatuma hagira ibindi bintu. Ntukarye ibyo kurya byufite ijisho ribi, kandi ntukifuze ibyo kurya bye byoroshye, kuko uko atekereza ni nako umutima wa uri. Noneho aho ushaka kugera, aho ushaka gusoma cyane, reka nze mpasomere. Narisomye ngira ubwoba kuko ba ni itangazo batubwiye ngo ntukabe, yego 2020, ntukabe mu materaniro y'abanywi b'inzoga no mu banyanda nini bagira amerwe y'inyama. Sinzi isomo naryumvikana. Ryumvikana. Ntukabe mu materaniro. Ntiwavuze ngo amateraniro yitabire nugerayo nturye cyangwa ntuhabe. Ntukabe mu materaniro y'abanywi b'inzoga n'abarya ibinyama. Kuko iri somo muri Bibiliya rero ihangane no kubizana kuko bikeneye kuba muri aya materaniro. Tuzahaba rifunge rifunge. Bibiliya ifungwa kugira ngo abantu babure ikindi kintu kibakumira gukora ibibi. Abasambana basambane nake bakumira, ntihajya no kubacyaha babacyaha batagereye kuko biriya ivu. Bibiliya ibintu byo biri kiriya, kuko ibintu byo biri kiriya tuyifunge dukore bitari kiriya. Reka twigarukire ahantu ikintu ndimo kuvuga. Numva Satani afite ubwenge bukomeye cyane. Yatangiye yafashe isabato, umunsi w'isabato ku munsi w'abafarisayo awugira intambara.
baragukomeza nucira hasi nukora ibi ariko yarazi ikintu arimo gukora imbere bivuge neza yafashe umugabane umwe ugira wabaka autera ubwaka barizera birizera bizera n'ibitarasezeranywe mbega bakora ikintu kirenze cyasabwe barananyuka akora ibintu azi ko imbere bizagira kamara igihe kigeze arategura n'ubwo igihe kigeze cy'umwijima ijambo ry'Imana baryanze batangiye kuza mu babona n'uburetwa bakijije babona rwose na amahirwe bundi byose aba tatangiraga gukira no icyo gihari gice cy'abantu basenga ku isabato isabato y'Imana rwose yari ubahirizwaga ijana ku ijana hari n'abantu batayisenga ariko hari umunsi wo kucyumweru ari umunsi wizu ari uwo munsi bakora bagiraga ho imyidagaduro bakawugiraho ibirori hakaba konji ku gice cy'umweru hatagira umuntu ukora ariko uwo munsi w'isabato mukomeze musenge n'ibyo ariko ku cyumweru hari n'indi gahunda imikino izaba hari abakomediye bazaza hanyuma abantu bose atangazana bya bindi yakoze kera abizana mu icyo gihe murebe bafatiwe minisitiri ibiri akayikompara isabato yabaye intambara nta muntu wakora iki mbega muraba ni umunsi wo kubavunisha cyane none rero kubera iki ko dufite umunsi wacu wo ku cyumweru w'umunezero kandi ariho tuzi ko na Yesu ariho yavutse bahise tugasenga uno munsi sibyakanwa abantu bakumvise yafashe iminsi irekira hamwe umunsi w'ukuri awushyiramo amanaliza menshi cyane ayashyiramo none umunsi w'ikinyoma arawarokera gusimplifya n'abantu bagiye bagatana amafaranga iki ni igihe cyo kuvuga ngo muzamenya ukuri kandi ukuri niko kizabite kuzaba batura iki ni cyo gihe cyo kumenya ukuri y'ibintu byose twagiye tubeshywa kuva kera nicyo gihe tugeze mu gihe aho nta burugisewe na n'ukibitwe tuvuga ukuri ugushaka kwemere ukwanga akureke nabe tukubabwira nuko twabisanze turimo turwara intambara yo gukosora amakosa yaranze ubuzima bwacu twagize amafuti menshi imbere y'Imana ariko ni inyembo zitewe kutubabarira reka kuro igihe Satani yiteguraga gusohoza umugambi yashaka kuzageraho yari yarakoresheje Abayahudi mbere yo kuza kwa Kristo maze baremereza isabato bakoresheje amabwiriza akarishye cyane bituma kuyubahiriza bihindukira abantu umutwaro muri icyo gihe rero cya nyuma ya Kristo ashingiye ukuntu yari yaratumye uwo munsi ufatwa nabi yatumye abantu bawusuzugura bakawufata nk'umunsi wishyiriweho n'Abayahudi mu gihe muri rusange abakristo bari bakomeje kubahiriza umunsi wo gucyumweru kuwa mbere nk'umunsi mukuru yabateye gufata isabato bayigira umunsi wo kwiyiriza ubusa w'umubabaro ndetse n'agahinda babikoreye kwerekana urwango bangaga idini y'Abayahudi mu ntangiriro z'ikinyejana cya kane umwami w'abami Constantino umwe nababwiye umwuzukuru wa Kayisari yashyizeho itegeko rivuga ko umunsi wo kucyumweru baye umunsi mukuru w'abantu bose batuye aho ingoma y'Abaroma yategekaga soma iryo tegeko ku mugereka uwo munsi w'izuba wubahirizwaga n'abayoboke be b'abapagani kandi ukanubahwa n'abakristo bityo rero uwo mwami w'abami yari afite ingamba zo guhuriza hamwe izo mpande zari zihabanye z'ubupagani mu Kristo umunsi w'icyumweru wahozeho na Yesu ari ku isi umunsi wariho muri Roma mpagani aho bizizaga ibigirwamana mu gihugu cyabo cy'uko Imana yabagiriye ne yabagiriye neza imana zabo ngo izuba ryarashe imyaka yeze uyu munsi wari uriho noneho kuko Satani yari yiteguye kandi agomba kubikorera mu nyamaswa nitwiga igishoro cy'inyamaswa tuzayibona inyamaswa yavuye mu butaka yavuye mu nyanja sorry ya mbere iriya nyamaswa yavuye mu nyanja ya mbere mugende muyirebe neza ihwanye n'inzoka iri mu byaje 12 ya nzoka ya kera ariyo Satani ni ukuvuga ngo Roma ukuntu yaje imeze itorero katolika ryaje ryuzuye ku buryo bwuzuye risaga Satani rigomba gukora nk'uko yakoraga rigomba gushyira imigambi ye mu buryo bwuzuye muzarebe imitwe inzoka yari ifite niyo nyamaswa yavuye mu nyanja yazanye amahembe iyo nyamaswa yari ifite niyo nyamaswa yavuye mu nyanja yazanye ni ukuvuga ngo inzoka n'inyamaswa yo mu nyanja birasa noneho hagomba kuba ikintu gikomeye n'igishushanyo kiremewe muri Amerika kikagira uburemere cyane bukubye iby'inyamaswa n'inzoka kubera yuko nicyo kizubahiriza gahunda nicyo kizakina finale nuko
uko bitegurwa ntago itoro katike ryarwo ni satani bivuga neza urabona inyamaswa yavuye mu nyanja yego inyanja isobanura abantu abantu benshi tubona ko abantu bavuye mu bantu benshi bajya gutura ahantu muri Amerika hataba biki hataba abantu abantu baraho ubwo nyine yavuye mu bantu benshi cyahantu hataratu hataratu abantu bakeye niho mu protestant batangiriye cyari igihugu rwose cy'igi protestant Amerika hanyuma nono ya nyamaswa niyo nubundi itakiyo ga dragon ariyo satani nubundi nibwo yakoresheje kugira ngo ya nyamaswa ikoreshe ya nyamaswa ari Amerika kugira ngo imigambi yayo yose isohorezwe muri hari abantu janvier bumva tuvuga bino bintu na Françoise bakagira ngo turimo turasebya amadini ngo se ngo itoro katolika ryabatwaye iki ahangaha nawe tuvuga katolika cyangwa ngo tuvuge irindi turi kuvuga ikintu kiri kitari mu ijambo ry'Imana imisengere nyine y'ijambo ry'Imana ni katolika protestanti metodiste libre adventiste aya matoro yose muri mu ijambo ry'Imana muracyagaze kufatirwa n'umwe n'abahanuzi hamwe Yesu yavuze ngo niho nzubaka bimwe yabwiye Petero ngo mugende mwigisha baremwe bose ubutumwa bwiza mubigishe kwitonde byanabwiye ibintu mu matoro iwanyu ni ibyo Yesu adutumye koko gahunda zirimo zikorwa umunsi mwima muruhuka kuko biri mu ijambo ry'Imana ni ibyo Uwiteka yadutumye hanyuma bijya inama yo guhindura iki amategeko ndimo negera ku musozo icyakora uwo mushukanyi ukomeye yari atarasohoza umurimo we yiyemeje gukoranya abakristo ngo abiyoborere akoreye mu cyegera cye ari we mwesikopi wikuzaga yiyita uhagarariye Kristo satani abinyujije mu bapagani bahindutse abakristo b'igice abesikopi bishakiraga ikuzo ndetse n'abizera bo mu itorero bikundiraga ingeso z'isi yababashishije gusohoza umugambi we uko ibihe byashize bigaha ibindi hagiye habaho inama z'itorero zikomeye zabaga ziteraniyemo abayobozi bakuru b'itorero baturutse mu mpande zose z'isi muri izo nama hafi ya zose bateshaga agaciro isabato yashyizweho n'Imana maze bakarushaho kwerereza umunsi wo kuramya ku cyumweru dimashe nguko uko abantu bagezaho bubaha umunsi mukuru w'abapagani nk'aho ari umunsi washyizweho n'Imana mu gihe isabato ivugwa muri Bibiliya yo bayita igisigisigi cy'idini y'Abayahudi ndetse n'abayubahirizaga bitwaga ibivume bimaze kugeraho umugome kabuhariwe yari yaramaze kwishyira hejuru y'icyitwa Imana cyose cyangwa igisengwa yari yaratinyutse guhindura itegeko ryo mu mategeko y'Imana ariyo tegeko ryonyine muri iyo ryerekana ryeruye ko Imana ihoraho itegeko rya kane rigaragara ko Imana ari umuremyi w'ijuru n'isi bigatuma itandukanywa n'ibigirwamana byose icyatumye umunsi wa karindwi weza ikagirwa umunsi w'abantu bagomba kuruhuka ni ukugira ngo ujye ubabera urwibutso rw'umurimo wo uwo munsi wagenewe guhora wibutsa abantu ko Imana ihoraho ariyo bakesha kubaho kandi ko ariyo ikwiye kubahwa no gusengwa hano hantu ndagira ngo tuvuge ho Janvier isabato ifite igisobanuro mu mateka y'umuntu isabato ni umunsi Imana yashyizeho ngo tujye twibuka ko ari umuremyi wacu imaze tuzirikane ko ari umugenga w'isi n'ijuru niyo mpamvu tuyiruhuka kuyihindura nugwakana ko Imana atari umuremyi wawe nugwakana ko Imana kugira undi munsi usenga kugira undi munsi wubahiriza nk'ikiruhuko nugwakana ko Imana yavuze nababwiye ikintu gikomeye cyane tugira iminsi mikuru y'ibihugu haba iki gihugu turimo hari iminsi mikuru kigira n'iwacu mu Rwanda hari iminsi mikuru bagira reka mbahe nk'urugero rutoya muzi ko mu Rwanda buri tariki zirindwi z'ukwa kane zirindwi z'ukwa kane hagomba kuba bari mu gihe cyo kwibuka ingwane zaguriye u Rwanda mu cya 1944 iyi tariki buri gihe iyo igeze mu Rwanda ibintu byose birahagarara na mukumara bigahagarara kuko baba bageze mu gihe bibuka ishyano bagushije mu mwaka w'icya 1944 noneho ifata ugenda uhagarara uvuge ngo iyi tariki ndifuza ko mwayihindura ikajya bakoresha n'ukwa cumi
twifuza ku itariki yo kwibuka yaba ku kwa cumi ibi bintu ntabwo u Rwanda rwakurikirana rwonyine ahubwo urwego rw'isi yose rwakwiye rw'isi rwamaze kwemeza yuko mu Rwanda habaye amahano mu cya 1994 mu kwa kane bitakizi ngo bwatangiye ni ukuvuga ngo uramutse uhindura ikintu ukabishyira ku ijana kwa cumi nta gisobanuro byaba bifite ahubwo haba hari icyo bita gupfobya ibyabaye ibyo rero byatuma bikurikirana ni nayo mpamvu ni nako bizagenda ku muntu wahangaye gufata umunsi wo kuruhuka Imana yashyizeho ufite igisobanuro akawusimbuza utagira igisobanuro akaruhuka utagira igisobanuro unyumve neza wowe usanga ku cyumweru ibyo urimo ubyemera utabyemera ufitanye urubanza n'umuremyi w'isi n'ijuru kuko uwo munsi wagiye gusengaho ni ikimenyetso nashidikanywa yuko wamwigometseho ugahakana ko ari umuremyi wawe mu byanditswe ntahuba none icyongeye kuri icyo wavuye kuri satani ijambo ry'imana rabihamya uwawushinze yarwanyaga imana ugenda ubaza uwo kujyanye ukwigisha akwereke mu ijambo ry'imana icyo uwo munsi uvugwaho nk'umunsi wo kuruhuka kandi umbabarire ntiwumve ko nkubwira ngo umudivantiste hoya abadivantiste basanga kuri uno munsi nabo ndabibabwira nk'uko ndi kubikubwira dukwiye kureba imibereho yacu twe mu ijambo ry'imana nababwiye ibyabaye mu cya 1844 iyo abantu bamenya ukuri ku ijambo ry'imana tuvuge igihe bamenya ko isi ari umunsi wo kuruhuka ntabwo bagiye bafite amadini yabo ngo bajye mu yandi ahubwo pasiteri we yafataga umwanya akababwira ngo twasobanukiwe ukuri kw'ijambo ry'imana yuko umunsi wo kuruhuka ari ku isabato ntituzongera kuruhuka ku cyumweru bagatanya kukwiza isabato uwo munsi pasiteri wawe padiri waho ngaho i Roma ni uko Roma itajya yihanayo ariko birashoboka ko uyu munsi mwahindura gahunda y'imyumvire mukajya musenga ku isabato ni uko imana yabaha umugisha simbabwira ngo musengere iwacu rwose itora ryacu ruzuye negera ku musozi kika cyanyuma muri iki gihe abaprotestants bavuga ko kuba Kristo yarazutse ku munsi wa mbere ari ku cyumweru byatumye uwo munsi wo ku isabato ya Kristo nyamara ibyo nta gihamya gitangwa na Bibiliya babifitiye kuvuga ngo Yesu yazutse ku wa mbere ngo ahuke gusenga Bibiliya nta kintu bivugaho kandi twizera ibintu biri mu ijambo ry'Imana ntabwo Kristo ubwe cyangwa intumwa ze aribo bahaye umunsi wo ku cyumweru icyo cyubahiro cyo kwitwa isabato kubahiriza umunsi wo ku cyumweru nk'umunsi w'isabato byazanywe n'amayobera y'ubugome yari yaratangiye gukora no mu gihe cya Pawulo ni hehe kandi ryari uwiteka yemeye ko yashyizweho n'ubupapa ni iyihe mpamvu ifite ireme wabona yo gushyikira iryo hinduka ibiri y'ubwayo itemera ko ryabayeho ntaho wabibona ko biba ntacyo bivugaho mu kinyejana cya gatandatu ubutegetsi bw'abapapa bwari bwaramaze gukomera cyane icyicaro cyabwo cyabaga mu murwa mukuru w'ubwami bw'abaroma bityo abantu babwiraga ko papa ariwe muyobozi mukuru w'itorero ubwo ubupagani bwari bwaramaze gusimbura ubupapa ikiyoka cyari cyarahaye ya nyamaswa imbaraga zacyo n'intebe yacyo n'ubwami n'ubutware bikomeye ubwo hatangira imyaka 1260 y'akarengane kakozwe n'ubupapa kari karavuzwe mu buhanuzi bwa Danyeli n'ubwo mu byahishuwe abakristo bagombaga guhitamo kureka ubutungane bwabo bakemera imihango yo gusenga gwashyizweho n'ubupapa cyangwa bagahitamo kuzagwa muri gereza zabaga ziri munsi y'ubutaka bagatwikwa n'umuriro gushikamirwa n'imbago bashikanurwa cyangwa gucibwa ibihanga nubwo hasohoye amagambo Yesu yavuze ngo ariko muzagambanirwa n'ababyeyi banyu ndetse n'abavandimwe bene banyu n'inshuti zanyu babicisha bamwe muri mwe muzagwa bose babahora izina ryanjye ariko abizera bahuye n'akarengane gakaze kuruta ako bari barigeze guhura nako mbere maze isi yose ihinduka isibaniro abagize itoro rya Kristo bamaze imyaka magana menshi bihisha ibyo nibyo umuhanuzi yavuze ati uwo mugore ahungira mu butayu aho afite abantu biteguriwe n'Imana kugira ngo bamugarurire yo kumara iminsi 2260 soje jangamwe shutimu soje jangakwere mamu soje jangaha
habonetse byiringiro ntago isi yose yakiriye umwijima ahubwo hari ababonetse bakira ukuri bemera no kugwamisha amaraso yabo bemera kufungwa abandi batikamishwa imbago abandi baratwikwa kuwo guharanira ukuri shuti muvanwa twanyu mukino cyigisho ukuri ku ijambo ry'Imana nko kuri konyine iki Imana atubwiye cyose kimwe ijambo ryayo reba aho usengera reba uburyo cyusengamo reba uburyo cyuramyamo ureye kuri mu ijambo ry'Imana nubwo rero kimwe ijambo ry'Imana wo kubyizera niba utabyizera uhindukire durengere ijambo ry'Imana ni musanwa te ko Imana ibihamya nibavuga ibihwanyira iri jambo nibwo bazabona Yesu niba atavuga ibihwanyira iri jambo nta muse cyuzabatambikira ndasonje sinzi na Francois ndetse na Jambi hari cyo mwakongeraho cyaba ntacyo Jambi aradusengera dusoza nshimye Imana cyane ko nubwo bimeze gutyo ntabwo Imana Imana igibura abantu bayo bayihagararira rwose nubwo batotejwe bakagindwa nabi bagatwikwa urupfu rubi hagiye haboneka abantu bahagararira ukuri kandi badatendebuka iriya myaka yose yashize 2060 cyari igihe cyo kubabazwa cy'akababaro gakomeye cyane ariko tubonye ko iyo myaka imaze gushira habonetse agahenge habonetse agahenge kandi abahagaze bashikamye bagira bati barakira yego hanyuma kandi rero natwe muri iki gihe reka iby'Imana tubihe Imana reka ibya kiza tujyute tubimuhe abijyane twe kuvanga ukuri n'ikinyoma nicyo kintu kibi cyane kuvanga ukuri n'ikinyoma twabibonye neza ko mbere bajyanaga icyumweru bakakijyana n'isabato ntabwo ari ibintu umwijima n'umucyo ntabwo byaba mu cyumba kimwe iyo wakire Yesu mu mutima wawe satani ntabwo ahirahira kandi iyo winitse satani na Yesu nagira ati ntabwo ahagera reka rero dufate umwanzuro muri aka kanya kugira ngo turamye iyaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko amen nange icyo navugaho ni ugushishikariza abantu gusoma ijambo ry'Imana niba Yesu Kristo yabayeho hano ku isi kandi ari Imana akasoma ijambo ry'Imana akanasenga akasindisha umwanzi Satani ngo handiswe ngo none twebwe abantu b'umubiri ni kuki nitwebwe tugomba no bidukwiye bingana gute nitwebwe tugomba no gusoma cyane ko Satani niwe nitwashaka kureba nitwashaka cyane ushize umupfe tuvuge nka karorero mu terore usanga abantu baba bagira umuntu nka romode wabo umukuru w'itorero ugasanga na jambo bazi bw'Imana so umukuru w'itorero nabwa nawo bazagwa so turashishikara bakavuga ngo niba iki cyemejwe nawe ubwo ntubwo ni ese tishimye Daniel yabivuze ngo iki Daniel yabivuze ngo iki ase Daniel yabyemeye ugasanga mwafashe mu ijambo ry'Imana ryo umudozi wacu amen murakoze cyane kadusenge Imana Uwiteka data twese uri mu ijuru izina rya rihimbaje. Amen. Tugushimiye ko wadushyiriye ukuri kwawe mu ijambo ryawe. Amen. Turakwinginze ngo uridukundishe kandi utere mu mitima yacu. Amen. Uwiteka Satani yahereye kera ndetse yahereye mu ijuru arwanya ijambo ryawe. Arashaka kuba umwami kandi bitashoboka. Arashaka ko tumusenga. Uwiteka kandi tuzi yuko ari we Mana kandi ari Mana, ari we Mana bari mu ijuru n'isi. Uwiteka turakwinginze ngo imitima yacu data iguhungireho kandi igusenga kuri Imana Mana mutanga bugingo ibitugoranye byinshi Satani amayeri ni menshi kandi yateguye kuva kera yatojeje abana bakiri bato ariko nshimye yuko uri Imana ikomeye kandi Satani nta bubasha adufiteho reka imitima yacu rwose data mutanga bugingo ikwegukire Mana fasha umuntu ubashije kumva ino jambo Uwiteka watubwiye ko nitumenye ukuri aho ariho tuzabona ubugingo reka urinde umuntu wese wo gukerensa kuno kuri ahubwo mutanga bugingo ukwandike ku mutima we maze ku iherezo rya byose tuzahagare muri wa mubare uzaguhagara imbere udakozwe n'isoni amen banatwe kandi muri uyu murimo ubane natwe ubane n'abantu bose muri rusange kugira ngo Satani ahezwe kandi atsindwe maze kumira ya byose tuzabone ingororano ivuye iwawe amen abantu natwe kandi twiyobore tubisenze mu izina rya Yesu kiza amen, amen.